byose bishobora kuzaba. Okay, give me more time. Mbitekereze. Yeah. Hape Basi ihangane ntacyo mbitekerezaho andi nayo mfite no kuba wenda hari ahantu ngiye kujya ntacyo twasubira kazandiba mfite time tukabasha kuba twaganira. apesa ikamaye kwitegura ejo n'akazi. Ya kandi urakoze cyane kuba wabashe kugera. Ako nyine oya wigira ikibazo ndabitekerezaho. Feelings, baby. Hari ibyo ukora bikamvanga erega wanyibyeroho yanjye urwuzanye ntirusa maze iminsi nawe baragenda wiburisha ntago niburishije n'akazi kenshi ariko mama shagenda ufasha gusa neza none se meze neza sherisha mama hukumbuye karibu hano mu rugo tu wahabonye tese sawa nari cyana guhamagaye goroba nyine ngira ngo ni bya bindi byawe nyine ariko to ndishimye ko uje naje cyaye bana kabisa noneho mu rugo ngira ngo nkwereke nyine mu mahomo nyine tujye twaciringa neza buriya kabisa nje nyikubona yabana nahise numva unyishe mu magara pe neza nahise nkwera ariko shaw mana nafise sheri wowe ubyumva gute numva birenze ariko mana numva byaguma gutya ariko kubw'umwanya mukeya uriburisha akazi karaguheranya ngira ngo nta nubwo mfite yasha sheri ntago ari ukwiburisha no kurisha mba ndimo ndashaka oya sha ndashakisha ubuzima shakira ijye umburana none umwanya wawe kubona nishe mu magara gute umva naragukunze hehe no gupfa cyana byakunda ntago usomete sheri wawe rega burya no hejuru y'inkoko haba dendo wapi nubwo agira amagambo ndayamukundira oya sha reba ariko reba nawe wabonye hano ntaha ntuza amazu mfite yose ntoyaza none se uzakundira umuntu amagambo byonyine bizakugeza kuki kandi ariyo mukundira niyakorosha birago nge mbigendera va ku magambo mwana va ku giti dore umuntu wapi ntabwo byavamo reka nkubwire ndi guteganya no kugurira akamodoka muri ino minsi ntabwo byakundira ntabwo namukatira ndabizi sheri naye nge nkukumbura ariko mushakisha ubuzima ngo tuzasabirize njya ngo zaduseke bazadusuzugure akunda rero ese nkunda ubwo rero byanga bikunda ahubwo ndimo ndategura iminsi iza ushaka ukuntu nashaka umwanya kujyane ngiye kwerekana inshuti zanjye sigaye ndi proud yawe none uzajya kunyereka n'igihe nahereye wowe nkubwira ngo nyereke inshuti zawe ngo nkwereke n'ababyeyi dupange ibintu bifatika shiri ntabwo ari ukubura kubwira impamvu kandi ari amagambo uvuga niyo ngiye mukondera noneho nge nzazana andi harimo n'urusukari ibintu by'urwunyunyu nese nibyo wamamagariye bana kabisa nge ndashaka kugira ngo tubyumvikaneho neza urumva ukatira umuginga ubundi tubijyemo neza ahubwo uratuma ngusuzugura ntabwo nge nzi ko ari ibyo yamamagariye kuko wahereye kera n'ubundi unesha umutwe nakubashye ngira ngo wenda n'ibintu biri aho biri singo none mani reka akajama kere kugutesha umutwe nese uraza kumarira iki sheri nshaka ibintu biseriye kandi bituma uzagaragara ariko ujye wishima nawe ujye wishima nihe tuzajya kureba inshuti yawe ntabwo ari kure kandi ntabwo bigoye kuko byagenda kose sifite imodoka nzagutwara nagira ikibazo tuzagenda tuzagutora mu rugo cyangwa uzareke murenge mutwara uzayizane noneho nge mutwara wakishe niwe uzantwara ariyo mpamvu ukunda bose ngaho ibibazo noneho nk'ubukwe bwacu nawe ntabwo ifite ikimodoka urumva ngo mba nawe udashima nkutekerezaho kandi mwifuriza ibyiza gusa sheri se nkunda ndakunda mama ngukunda ubundi niho wanjye wowe reka tujye muri gahunda dupange nese buriya bizira business zanjye zose utazigiyemo ninde wazazijyamo
ntabwo byakunda sha mwana ahubwo wituma n'umwanya w'ubusawe nimba ari ibyo uzi ko wamamagariye pe ntabwo byakunda turi gutigira oya bigomba gukunda none se reba nko muheruka kuvugana ryari ubizi utese Reba, nahise hari- nitujya tuvugana hari njye nk'agafone ngo nakuzaniye ngomba kuguha tukajya ubwo se tuvugana kameze gate manzi ni akayifone keza kanyereke se keza turebe. noneho fresh nyine kanyereke turebe wowe rindira agapfundikiye gatera amatsiko strong feelings baby hari ese ko mbona byagucanze we bimeze bite sha nyine Sami nta kibazo gihari tu nta kibazo ese ko mbona usa nk'umuntu ufite ibibazo cyane oya nta kibazo ntose kandi mbibona nyine akuri yongeye waransitse uri kumbona nta kibazo kandi mbona ko ufite ibibazo oya nta bikaze tu ntose ibintu byose biba bikemutse ahubwo se umeze ute wowe nyamara bro ndabibona ko ufite ikibazo ushatse wambwira ase subizi ko ngiye mfite ibibazo asa nkubwira ya ndabizi ko mbwira nese kubera iki ngiye adashaka kumbwira ibibazo afite wareka muri aka kanya tukaba tubiretse ko bitari ingenzi cyane mbwira ariko ntago muri aka kanya biri ingenzi kandi ubu ngubu wasanga wambwiye mani nubwo waba wazanye indege shanjye nakwiteguye neza ngomba kugukorera buri kantu kose ku buryo umenya ngo ni njyewe ntandukanye ahubwo ngenda n'akarakajana ndabona ngiye kugenda nagusezeye Oya, kubera ntabwo- amagambo nimba ari byo wambwiye ntabwo nze wabinkora mani ntabwo Oya. nese uriya mutipe afite iki ngaho mbwira nk'ikintu afite Nese- ushingiraho amagambo yonyine afite urukundo Sha, wowe ntabwo. urukundo rwawe ruri mu bintu Oya, ruri mu mitungo urukundo rwe ruba mu magambo y'ubujajwa n'ibiki byose ari amagambo ikindi niyo se? mukondera ya ngiye ndigendera ahubwo Okay, ntabwo wagenda gutyo gusa Sami wewe sister wanjye mfite wenyine ntacyo naguhisha kandi nawe urabizi sibyo niyo mpamvu nagukunda kandi ntacyo mfite nyine cyo kuba nakwirengagiza cyangwa ngo nkuhishe nyine igihe nzaba nahari niwe ufite kuzagira ibyo ugena nyine ukamenya n'ibyanjye byose ujya ku ishuri hari igihe nigeze kukubwira ko mfite umukunzi wabimbwiye Yego. umva ntumubwire shabi ukuntu byaje kugenda rero sha inshuti yanjye yatumye dutandukana bitewe nyine na bya tuntu twagutya nyine ibintu bigenda nabi ariko sinakubwiye ibintu biriya bintu bya bebe mani kandi rero wowe buri munsi uhora umbwira biriya bintu by'abantu kandi njye mba nipo wenda Sami biriya bibebe ubundi sha ndumva kubaho nta mukunzi mfite bitazankundira ase kubaho nta mukunzi ufite uriya mubebe niwe kamara mani uva kuri uriya mukobwa mureke mwereke dore aka ni akamodoka nagutumirije hanze wakabonye oya ntabwo njye nabyemera byose wapi wemera ari uko wabonye se basi oya ifoto se nanjye nagenda nkayifotora ariko nkayikwereka ariko urabizi ko nta foto nta cyabaye uzaze uyipa ariko uyinyereke nzabyemera Basi ariko ngo- ifoto se nanjye nzayifotore nyikwereke ariko noneho nizere ko bizacamo fresh agafone nzabitekerezaho oya ntabwo agafone nzabitekerezaho uragatahana kiriya gikorwa cya mbere ntabwo kirenze muveho rero ase amafaranga ufite nayo kwirirwa wirukanka kuri uriya mubebe mani uriya mubebe utanashinga nyine ndabyumva ibyo bintu uri kumbwira ariko nanone ndumva nta zindi mbaraga nabona zo kuba najya gutereta undi mukobwa kwiruka mu bakobwa ntabwo ari ibintu byanjye hanyuma uriya ko wabonye imbaraga zo kujya kumutereta nyuma yo kujya uriya mubebe njye akomeze kukubabaza uri kumva reba ngerega amaze iminsi mbibona ko ufite ibibazo nyine nkabikwepa nkabyihora ko wamba nzi n'ibibazo twakubitaniyemo nzi ngo uri bumbwire nabi oya ntacyo bitwaye gusa nyine Samire rero kamubwire njyewe numva nta bundi buryo nabikoramo nyamara kandi uriya mubebe mureke arega buriya wowe nkikubona menya ngo ibintu byanjye byose byabaye ibyawe sha nzabitekerezaho ndi ariko nyine iyo modoka wo nawe uzamanza uyizane wagenda wagira ariko ugenda umenye ngo mu mutima wawe kari agatipe kari kicaye tangira ugenda ugahanaguramo Aya. ugahanaguramo ubu ngubu ninjye ugezweho mwenye mari sha wapi pe ubwo reka nitahire hari n'izindi gahunda Nk'ubu- nari mfite nk'ubu- atanabimenya ko twahuyeho nk'ubu ureba nagutuje Nyarutarama ariho twibereye yego wapi baze nawe uri kunoza Nyarutarama abandi bamuza mu mitima imitima kandi noneho ndi kugusizirizamo ikibanza ngiye kukubakiramo izigeretse kane ndewe ubwo nditahiye oya ni ukuri ndataye basi reka ngo werekeze uriya mubebe mukwame mwihorere kandi ngiye ko nkuko niko mbivuze ndabizi si unyubase mani yanda kubaha si unkunda se nese uriya mubebe wamuvuyeho ukamureka ko njye mbona ari byo byaba bizima icya mbere cyo ufite
bafite amafaranga none aba baby b'iminsi bakeneye abajama bafite n'amafaranga uriya baby ntarinze uriya baby ngiye mureke kandi n'uwo mwanzuro mfashe mani ngiye bwombo tugiye kubikora nk'aho uriya baby uramureka cyangwa ntumureka Skwela Skwebani ibintu bizavamura sikundi n'ibiki baba bampaye Wedi bara Umba wivugisha ahangaha bimeze bite akomani nawe ntukajya unkanga bro Akuzi neza ko waje mu kazi man Usakazi n'akazi n'ahandi bakora man uriya baby mureke ndabizi biragoye pe kuko mwarakundanye biragoye rero uriya baby mfasha please mureke sibyo Sami ndikumva nta mwanya na wo kubitekerezaho aka kanya kuko uriya mukobwa twari dufitanye imishinga myinshi ariko kugirana imishinga ahubwo Imana ishimwe iyo mishinga ni muri anayitangira nta mwari mufitanye imishinga uraje umbwira umbere nka babandi ngo uriya mukobwa ngaza ubwenge abakobwa bazi ubwenge bariho bafite urukundo bariho fasha ngewe fasha ava kuri uriya mukobwa rwose uramuvona umuva nasubura n'undi twabirana rimwe ariko aba bebe ako bro wagiye ureka ibyo bintu none se urashaka guhita ujyana none udakoze icyakuzanye we kora akazi aya mabasire ukuntu aba yandagaye imyenda ibiki byose nta kintu na kimwe amabase nta amabase urumva inkweto zanjye wazifuze se inde inkweto zanjye wazifuze se kundi mbona ubu usigaye wifata nka boss none se uzi ko ndi iki cyawe cyangwa wabonye winjira hano ngira ngo undi mwaberana amafaranga ufite nayo kwirirwa wirukanka kuri uriya rukobwa ahubwo ngewe uriya mukobwa Imana ipfashe sinzongere no kumubona kuko njye nimubona bizaba bibi njye nawe tuzashwana pe bitari ngombwa yagakwiye gucaho iziwe nawe akanyura izawe mu mahoro basi tukajya tunahura nkamutera iyo pisi akikomereza nanikomereza ariko mfashe cyangwa se njye mbigire big deal gituzamo wowe kora akazi ushyireho n'umutima urumva neza umutima wuwe ahangaha aha ni njye muntu utanga amategeko urabyumva neza amategeko none se noneho urampemba ni wowe mpe bati ipantaro ahubwo nawe nsanga wayifuze okay ngaho mu mwanya mbitekerezaho watekereza utatekereza uriya baby uramuva birumvikana ntabwo byumvikana ariko rero iyo buri gihe uhora umbwira ngo bari abatipe kandi njye nta n'ibirenze byanjye ukirirwa wirukanka kuri abo baby noneho budafite nta shinge nta rugero ukirirwa aribwo wirukankaho Sami mu mwanya mbitekerezaho va ku giti man ngiye kandi mu kanya ndashaka ko tuza no kugirana n'ikiganiro va ku baby